murakoze cyane nagira ngo mbanze nsabe Sylvie tubahe impundu kubera ko ari umunsi mukuru wanyu kandi wacu ni mwebwe mwatubanjirije uru rugamba mwaduhaye urugero rwiza reka tubahe impundu Sylvie urari ndahari ngaho tubahe impundu umwaka mwiza mumaze yifatanyije namwe kandi turishimye bizima umugore murimo muranyumva neza urakukurikirwa turakumva turakumva murakoze uru rugamba rero turimo ni urugamba rwiza basaza bacu bafashe ya mbere natwe usanga harimo uburyohe harimo urukundo harimo ishema harimo ishyaka harimo ubwenge harimo ubwisanzure kandi nanone bujyanye n'ubwitonzi niyo nzira twakurikije iyo nzira mwaduciriye niyo nzira tugikomezamo kandi radiyo urumuri rwose koko abantu benshi barabitubwira batubwira yuko ihagaze neza uyu mwaka rero yashimishijwe n'uko hari abadamu batatu bifatanyije namwe Jeanne Nsenga wacu hanyuma natwe rero wansiragasasira na Sylvie ni ishema ryacu kubona dushobora kuvuga ngo hariya babeshye kubona dushobora kuvuga ngo hariya ntabwo tubyemeye ni ibintu bikwiye kuvugwa n'umugabo bikavugwa n'umugore cyane cyane ababyeyi ababyeyi kubera iki yewe natangiye kuri 16 z'ukwambere ntabwo rero mazemo igihe kinini ariko igihe maze numva nishimiye intera umwuga w'ubunyamakuru umwuga wo gufata igihe cyawe ukagitanga ubwa mbere numvaga ndeba mvuga izagana he uku kuntu u Rwanda rwacu rwahindutse ariko kubera ko uno munsi ari umunsi wa nivese twishime nezerwe urumuri rurahari ntabwo urumuri ari icuraburindi ntabwo urumuri ari ukwihisha ntabwo urumuri ari ukuvuga ngo ndi umudamu nta kintu nakora oya ahubwo bikomeze abagabo babe benshi abasore babe benshi abagore babe benshi abakobwa babe benshi twange ikinyoma aho mugenzi wanjye Sylvie nawe nyine wagira icyo wongera Madame Sylvie mukanyikwa dukurikiye yego mukomere ndabumva cyane umwanya ni wawe rero ushongera mukuru wawe kugira ngo tugezeho nawe kubyumva uko wumva kuba ugiye muri ruhando rwo kugira ngo uhanire ukuri ufatanye na basaza bawe kugira ngo uku kuri kujya imbere gufasha abanyarwanda kuba bakwibohora iriya ngoma y'igitugu rwose tubwire uko ubyumva icyaguteye aka kanyabugabo murakoze cyane ikintu cya mbere cyankuruye kuri radiyo urumuri ni izina ryanjye rya mbere kubera ko urumuri ruracana rugaza umwijima kandi igihugu cyacu kiri mu mwijima n'impamvu radiyo rero ari urumuri rugomba kurumurikira abantu nicyo navuga ko nakurikiye rero ikindi ni uko nk'uko abantu babizi rwose radiyo urumuri yambaye urubuga rwo kuvuga amateka yanjye nkavuga ukuri kw'ibyambayeho n'ukuri kw'ibyabaye mu Rwanda ubwo rero kuva icyo gihe nahise gikunda cyane kurushaho ndavuga nti hari ahantu ni heza cyane ngomba kuhakorera nkajya nkabafasha nanjye cyangwa se nkajya nkafasha n'abandi noneho ku buryo abari n'abategarugori ndetse n'abagabo n'abahungu bose bagomba kuza
kwasobanurira ukuri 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 ku byatubayeho ukuri nyakuri atari uko kuri bagenda bawe cyangwa ngo abantu ngo hapfuye igice kimwe cy'abantu abandi abare ntibapfango cyangwa se ngo habaye genocide yabamwe indi ntiyaba tukavugisha ukuri tugashirika ubwoba ubwo rero nkabavuga nti nahamagarira abada abari n'abatayarugori kuza kuri radio urumuri bakaza bakavuga ukuri ku ibyo babonye ntibagomeze gucikamezwa ntibagomeze kubeshwa kubeshwa ibintu byinshi kandi bakomeza no kugirirwa ibikoresho ndavuga nka bari abadamu bari muri mu nteko ishinga amategeko y'igihugu y'u Rwanda muri make nta kamaro bamaze ahubwo nabo gukoresha ngo bereke amahanga ko abari n'abategarugori ngo batejwe imbere kandi muri atayibyo ubwo rero abadamu benshi tugiye tuza tukabivuga tukabasobanura n'abahari n'abagore bazi icyongereza kishi cyane bazi igifaransa kishi cyane bazi indimi z'igiswayire bazi indimi zose noneho amajwi yacu azageraho yumvikane ku isi yose noneho ikinyoma gicike mu gihugu niko numva nakangurira abari n'abategarugori cyane cyane abari urubyiruko ntibagatinye rwose kubera ko gutinya kuvugisha ukuri kw'ibyo babonye yego wenda navuga ko abatoya bari bari bakiri abana bato cyane ariko hari utuntu bagiye bibonera n'ibyo bagenda babona ubu ngubu bashirika ubwoba bazi babisobanure kubera ko burya ngo baravuga ngo umugore n'umutima w'urugo burya ngembura n'umugore ari umutima w'igihugu noneho umugore akaba n'umutima w'isi ubwo niba tutabaye umutima w'u Rwanda ubwo ni ukuvuga ko u Rwanda nk'umubiri cyangwa nk'umubiri bizagira bihagarara setire tube umutima w'u Rwanda dutere umutima utere mu gihugu utere mu mpande zose z'igihugu hanyuma bizageraho ibintu bigende neza reka mbene kiyaho wenda ntibahaka nimwambaza mumbwire urakoze madame Sibiriya urakoze cyane kuri izo mpanuro duhaye cyane uvuga impamvu zatumye ugana radio urumuri birumvikana ko ubu ntabwo twari twamenya imigambi ufite kuko madame Gasasira Nsira tumuzi mu makuru ese hari kice cyihariye waba ufitemo yenda impamvu zituma ugana radio urumuri hari ikindi kintu cy'intwererano waba uzanye kuri radio urumuri kuko abanyarwanda badukurikiye ubungubu bakeneye kumva madame Sylvia Mukankiko aho bazamutegereza n'ibintu bishimisha kumenya icyo bagutegerezaho rwose ikintu navuga bantegerezaho ibintu byiza ibintu bibi tugomba kubireka rwose nkunze kubisubiramo bantegerezaho ibintu byiza kuganira neza tugaseka tukishima ubuzima bugakomeza ntitugume mu icuraburindi ntitugume mu mwijima tukajya mu rumuri urumva ko nanjye nshaka gufasha radio urumuri kumurikira abanyarwanda n'abanyamahanga noneho cyane cyane bari n'abategarugori nkabamurikira tugashakisha uburyo dushyira ibintu ku mugaragaro bizima ibibi tukagerageza uburyo tubyirukana tugashakisha uburyo twakongereza itara mu Rwanda itara hakabona kuko hari icuraburindi ntabwo habona ubwo rero ikindi navuga ni uko ibiganiro cyane cyane numva nifuza kugira ibiganiro cyane cyane bivuga ku muco nyarwanda ariko nkibanda cyane ku gitsina gore numva ariyo muganda natanga igitsina gore ngo akenshi bizi igitsina gore kijyana n'abana numva ibiganiro bijyanye n'igitsina gore umuco w'abanyarwanda umuco wenda twigisha urubyiruko ko umuco wari umeze mbere tukigisha abana ikinyarwanda kizima kuko numva niyumva bwo kumenya ikinyarwanda mbyiyumvamo rero tugasobanura tukayatuganira mu kinyarwanda tukigisha abana b'ikinyarwanda nubwo bigoye cyane cyane hano mu mahanga biratugora cyane ntabwo bitworohera ariko tukagerageza tukareba uburyo wenda nk'imirasire zadukurikira abana bazavuka nyuma yacu wenda bazaba bafite akantu nibura
kagasigisigi nubwo bitoroshye ariko kagasigisigi k'ikinyarwanda cyangwa se kumuco nyarwanda kuntu hari umeza cyangwa uko ugenda ucika burundu has udera urubyiruko rusigaranye bisupusupu gusa eh reka mbendeki aho ngaho wenda niba hari ikindi wambaza ubwo twakomeza cyangwa se niba hari ikirensire yanyunganiraho akomeze ikaduye ansiri minota ibiri yakungane kugira ngo kuko gahunda yacu yakomeje tufite ndashidimira gutera tufite ubungubu guteganya kumva ijambo rya perezida w'inama mpuzabikorwa ya sosiyete sivile nyarwanda turacyafite kandi ibiganiro tuza kujyana n'abanyamakuru bakora impande zose n'abatanga ibiganiro reka duhe ansiri umwanya rwose w'igihe cy'umunota umwe cyangwa iminota ibiri hanyuma tubashimiye ko mbere na mbere twishimiye gufatanya namwe kandi tukaba twiteguye ko muzaduteza indi ntambwe murakoze asira madamu asira gasasira nawe mutwumva murakoze rwose basaza bacu kandi bakuru bacu twifatanyije namwe cyane cyane ko umubyeyi iyo yumvise ngo abana be bagiye ku rugamba kandi bari buhasige ubuzima birakubabaza iyo twumvise basaza bacu bandi babeshyerwa bagafungwa bakajya mu nyururu bagakubitwa bakitwa nk'ibyabaye ejo bundi biratubabaza natwe dushoboye kugira urugamba twajyaho kugira ngo ibyo bihagarare twarujyamo ariko ubwo twabonye mu runguru rwa radiyo urumuri kuvugisha ukuri tukamamaza ukuri ndetse kugacana ukuri ni gucana hose mu baturage mu banyabwenge mu banyapolitike mu bari mu mirimo yabo ukuri kugakwira hose kuri radiyo urumuri hose nzi ko harimo akazi kenshi murakoze hose dukomeze dufatane ingabo mu bitugu dufatane dufashanye tugire neza ku ry'u Rwanda rwacu rusubirana twa rukundo twari dufite ya majyambere twakoreraga bya bintu byiza twari twaragezeho ntakagira igisubira inyuma nuko n'urwo rugamba nanjye na Sylvie n'abandi bose bazaza badusanga bavuga ko namwe